never gonna be like this. Ubuzima buzahinduka. I believe so. Usuguzugurwa bingana gutya urubushya warura iki wabuze umwana w'umukobwa w'umunyarwandakazi mwiza wakunda utiriwe wiruka ku mugore ufite umugabo uyu mugore ibyo nawe byakabaye byararangiranye no kwa muganga amaze kubyara ibi babyita kwinjira mu buzima bwite bw'umuntu kandi simbyumva na gato ariko nanjye ndindagira ubu ndifasha ngo merekeje umuntu hehe se kwande gushaka yiki barinda badusuzugura gutya. Ku batamuzi ni muganga wo kwa Nyirinkwaya yitwa Dr. Innocent, niwe wamfashije. Dr. warakoze cyane. Asante. Reka nkubwire cyusa gufunga umutwe kwawe niko gutuma n'abakobwa bajya bagucika bwana guca amazi. Ubu Liza ntago yabyaye. Liza ntago yabyaye uraho wasamye nguraho ngaho ubite n'iryo funga ryako gacwanga kawe. Ngo Liza byara. Atabyara. Jya kwa Kazungu nze nkusobanurire byose uko bimeze. Gakwaya hana afungiye kuri station ya Nyarugenge. Gusa ikintu afungiye ntago ndakimenya neza. Ndabimenya pe. Cya gatatu abantu baje mu rugo ni umugore wa Gakwaya n'umwana we. Kuki? Umugore wa Gakwaya ni biki? N'umwana we. Barumene nifunguze nigire. Umva. Icara. Cyusa icara. Kameliza. Famille yawe Imana imere umugisha mwinshi cyane. Ntabwo rero natinya kuvuga ko mwambere yabo umumaro mu buzima bwanjye. Sole yacu yahameza kabisa. Karahise bimeze bite? Abaye twari turaho. Arwemeza mirimo se ko duhora tuguruka ni kumiguruko. Nicyo tuba twariyemeje. Ariko buriya ni sawa, buriya kwikorera ni byiza. Korera umuntu akakurindagiza akagukoresha ibintu byinshi kubw'inyungu ze kandi umusaruro wose ni ariko yo wikorera bitanga amahoro. Ya, nanjye maze kubibona. Papa Liza. Rero burya nuko hatabonetse akanya gahagije ku buryo nakuganiza ku kibazo cya Liza. Ariko ndatekereza ko naka kanya nubwo tudafite kanya nini twaganiraho. Tumbwire ko Liza harandi makosa yasize akoze mu rugo wawe kara. Naba nkubeshye rwose. Usibye bya bindi by'abagore nyine umugore yari yashatse gukeka ibitari byo. Ariko nta makuru afatika yari afite. Naramubabariye. Abagore harukuna fuha bikakubitana na situation afite comme tu m'as dit. Bigatuma ashobora gukeka ibintu byose ni amarizo y'abagore. Ça c'est normal. Umugabo nyamuzima rero niwe wundi ashobora comprendre iyo situation akayigera kamubabarira niko abantu bubaka. Che. Ndakumva. Umukobwa wawe rero sinzi niba yaratinye kubwira cyangwa yarabiguriye umwanya. Ariko Liza yafashe ku ngufu.
yafashwe ku ngufu ni nayo mvano yo gutwita nuko yagiriye ubuntu n'Imana gusa nyine akabona umugabo akabona urugo turizera yuko azagira urugo rwiza ariko akwiye no kugira guhabwa ubutabera agomba guhabwa ubutabera. Karangwa ibyo bintu uvuga ni ukuri Liza yafashwe ku ngufu? Naganiriye na Liza arabinyibwirira ambwira ko yafashwe ku ngufu abimbwira byose uko byakabaye. Ariko ingorane ziragwira. Umuntu wambaye uniform w'akajura musigaye mwiba mwambaye uniform kumena wa mutwe wakajinga we kumena wa mutwe jenga kumena wa mutwe jenga gusa hakukwigura za kwiba abantu wowe ninyo muratwiba musigaye mutwiba saka kukwibanye za kumena wa mutwe wowe Neza twalani za kumena wa mutwe wakajinga wewe wakachuchu Ona unakiba kwa mwana wewe waje nona Nakahungu kinzobe kafite biro bike Kaurage wanje buri munsi Derirwa nserera nako nsanga kurire kipamuza Ije umwana umuntu wafashe ku ngufu Liza ntabwo ari umwana muto n'umuntu mukuru. Umuntu amuzi kara umuntu wafashe Liza ku ngufu uramuzi? Ntabwo muzi neza ariko Liza yambwiye ko yari mukuru w'umwana bakundanaga niwe wamufashe ku ngufu. Wagenda hariya mu cyumba urabona akameza gateretse imbere y'igitanda noneho hariho dictionnaire uyinzanire mu cyumba. Hariya humura nta kibazo ntabwo ari kure dore ni hariya mu cyumba gusa ko ntebe tugize ubwoba wigira ubwoba humura nta muntu uriyo urumva sara umuntu uriyo nta muntu uriyo humura genda uyinzanire humura ngo hehe hariya mu cyumba hariya kiriya cyumba ubona ni hariya nta kameza gahari wanditse reka kuya nta kibazo no uya nta kibazo waretse aya nta kibazo wanditse nta kibazo kumbabaza nta kibazo wanditse agomba guhabwa ubutabera uko byagenda kose. Musenzi agomba kwishyura
ngomba kwishyura ububabare yateye umukobwa wanjye byose. Umukobwa wanjye nari nzi ko aziga kaminuza, akaba umuganga, akaba injeniyeri, akaba nabonaga umukobwa wanjye afite avenir. Pole sana she. Liza kazoza ke karacyahari inshallah. Reka tugende. Mama wayi, kuki utumye mpagaritse imodoka? Uzi kugira ngo umanuke kuriya njyewe nafatiyeho nimo ndihuta uhita umuhagarika. Hari ikintu nashaka ko tuvugana. Inosa, ndagira ngo tubandwe habona. Ndagira ngo tubandwe habona, nta bintu byo kujya duca ibintu ku ruhande. Tubandwe habona se kandi habaye. Tubandwe ibyo bintu uri kumbwira ni ibiki ndiko nari bisobanukira. Ndagira ngo nsubize. Oui ou non? Mbere yuko dutabara uriya mugore. Hajya bura n'umugore nako. Mwari musanzwe muziranye cyangwa aribwo wari umubonye? Se mubundi ntabwo ukemera ukuri kwanjye, ntabwo ukinyizera. Izina ry'Imana nkubwije ukuri n'ubwa mbere twari tubonanye. Njye na hantu nari muzi. Aha. Reka nemere ko aribwo mwari mubonanye. Hanyuma se iriya kuru n'imiryango tutaziranye, tutazi yiva n'iyijya, twiterera mu bintu tutazi n'ibyiki. Ariko reka njye nkubwire ikindi kintu. Kuba njye mfite umuryango ntabwo bivuze ko ntabona izindi nshuti. Nese njye nzabe mu muryango, yego umuryango ndawufite nubwo ari mutoya, ariko si ukuvuga ko nagomba gushaka izindi nshuti. Ngomba kugira izindi nshuti kandi zinyubaka nanjye nubaka. Ntabwo nzabaho gutyo gusa. Kuba narasura, kuba tuvuye kubasura, urumva? Kandi nkaba naramufashije aho nta kibazo kirimo. Ariko ufite imitekerereze y'iciko kabisa. Nta kibazo, nta kibazo. Wabuze mu bantu wagira inshuti. Wabuze umwana w'umukobwa washingiraho ngo umwerekane mu muryango, maze byibuze dukururane n'abantu tuzi ko hari ikizavamo umugore w'abandi. Ese buriya wigeze witegerezaho gato uburyo umugabo we yakurebaga? Reka rero mubwire ikintu kimwe. Ibintu uri gutekereza n'ahantu bihuriye nawe. Urimo urareba ibintu byose ukabifata mu ruhande rwawe rumwe. Ibintu uri kure, ibintu uri gutekereza sinzi ko nabikubwira. Wowe uramfata ugafata ibintu ndi mukabyimagine ukabishyira mu ruhande rutari rwo njye. Icyo utazi kikunywera inka. Nabyumvise. Reka nkubwire. Uwanze kumva ntiyanze no kubona. Kuki ariko ibintu bifata ukabishyira mu ruhande rwawe gusa. Kuki wumva ko ibintu nkubwira atari byo? Ndashaka kukubwira ko uru rugamba ndwana inyungu za mbere ni izawe. Icyo nshaka ni icyubahiro cy'umuryango. Sinkeneye uzagutera ngo wamwangirije urugo cyangwa waramusenyeye. Watubwira amazina sasa? Amazina yawe? Nitwa Rugara Liza S03. Okay. Rugara Liza S03. Okay. Amazina ya papa w'umwana? Oh. Liza. Amazina ya papa w'umwana. Amazina ya papa w'umwana? Amazina ya papa w'umwana yitwa Simon Kabera. Nako yitwaga Kwaya Martin. Se kujijinganya biti? Ntabwo nari numvise neza ibibazo mubajije. Okay. Kwaya Martin. Okay. Nta mazina y'umwana noneho? Yitwa Rugara Shadia Omera. Shadia Omera. Ngo? Rugara Shadia Omera. Rugara? Yego, ni izina rya papa wanjye. Okay. Gusa papa w'umwana yitwa neza cyane. Izina Gakwaya ndarikunda cyane pe.
ibyo wakoze birahagije kandi byarashimwe nta bindi byo kurenzaho rero full stop. Okay, sawa ariko njye ntabwo nemeranya nawe habe nawe, ntabwo nemeranya nawe. Ibintu urabifata ukabishyira muri sanse yawe ukumva ko ibintu ngiye nkubwira atari ukuri. Jya wibuka neza, ndibuka se ureba aho wavuye, ureba imbaraga byatwaye umuntu, nta mpamvu yo kubyangiza uko ubiboneye rero. Ati imodoka twigendere rwose kuko mba muri bya bidasobanutse habe na gake. Siraginde wajyaga Mana uzi uko ari we imbese nibo mani nababonye. akuze uri kuvuga abandi ko utari kuvuga ngo wambwiye kuvuga imodoka yabo ndayizi nyine ni yande uri kuvuga basiko ukavuga iki nyine ni bande mani uriya ni umugore wa Gakwaye n'umwana we. none se ibyo ngibyo bitwaye Are buriya mani uzi ko bashonye yuko nshobora kuba ndi kugushonesha intero y'uburyo uri bwitware n'ibiki byose bakagira ngo ndi kuguha imirongo. none se ubundi ko mbona ntacyo mbitwaye pe. Umva mani bariya ukuntu bateye imodoka yabo yipfuye babahindurira imodoka urumva mani kampani bakorana nayo babaha imodoka umunsi ku munsi, imodoka ifite kugira ikibazo ariko iriya modoka itambutse nayibonye ni iyabo. Sonde man hari ikintu mara nibaza bareba jama ko basa nkaho bafite akantu bundi baje gukora iki mitungo yawe kwaye bafite akantu ni bya bindi by'i Kigali mani, ni bya bindi by'agatwiko by'i Kigali. Uranyumva neza akora ikintu batari kumva umuntu arifashe afite zero modoka nk'uko uri kuzimbwira akaza mitunga grand frère gutyo gusa tu bariya mani none kugira ngo ubyemere uriya mugore n'uriya mutipe urumva uriya mwana wa Gakwaye ni izina ry'Imana banywa igikoma cya buri gitondo baragisangira kandi ni kagatwiko k'i Kigali ni izina ry'Imana pe urumva ahubwo hari ikindi baba bashaka hari barankanze mani kandi ebana kubyo ahita witsimbaza ngira ngo ni dogiteri Musa. Ntireze ibyanjye uretse ariko kobwa asigaye umwera ntiza telefone yanjye agoye ukaba urafashwe mfashwe niba nimero yande so ibonye nimero yande siri kubireba se ntireze ibyanjye ariko uri inshinzi koko inshinzi wowe mbega gashi urinda yambaya ndumiwe muziranye he tuziranye umunsi umwe muhuye uhise ugera kuri nimero ye siko bigize intambara mana yanjye babarumbwire uzi ko ngewe uriya mutipe twahuye akazageza no mu cyumba tumarana ibisa ariko sinari gutinyuka gukora icyo kintu surumva bikaze shamuho uri kamuge sinjya wise no kuri kibari n'ubwa mbere harimo ishinga bikizwa neza ko mwateruye urugo bite nkorera gira utugambo mana yanjye hano inkuru irashyushye ibintu ni gutya se we ni fire shamurike kunyicisha amatsiko nakoreka ndekirana nibagiye ko ndi mu rugo rwawe turi mu magambo yacu y'abakobwa kandi we waturenzeho ubu ngubu uri mu cyiciro cy'ababyeyi kandi aho niho mubera ibishwi ahubwo ni inyungu zanyu kumenyana nanjye kuko njyewe mufite iki inararibonye bya kibyeyi shamumbwira asanze ndi gusevinga nimero za dogiteri Nesta yatanze naho tugambo ngo ndakaraya ngo ndakabandi kandi rishano sinzi riba rinyurira ngo uretse gato ngo nimero zande ngo za dogiteri none se dogiteri se ruwuhe ko dufite abadogiteri benshi mu gihugu ndamenya umva ntabwo ari abadogiteri bose dogiteri Nesta dogiteri Nesta
we mumbarese munyumve nawe nukuri yazana yarazimaye kungu kakana nakabandi we nakabandi ugize gutya direct utumucomoza akanimero uyu mwana ni hatari wakamwaza cyane wakanya ahubwo mva mubwiye wo nta nakenge na gato ugira Nesta nuko sha orakagawe mva mwinkondaniraho mva wowe wangera hari uwawe rero ubu uri mu mandazi gusa dore Nesta aragukoranye ahise agira uti nimero igi Liza kuba Nesta atwaye nimero za Innocent birakubabaje murakundana se